ne wacu ahubwo si ko uvuye hariyo ukaba ushatse kunyura hari ko ari gufatira ubona ushaka kujya muri iyo foto fatabiyo jana kandi ari minsi ngahe
akunda kunanira yewe porodere yari kohereza umukobwa we amatelefoni yose yari gukoresha ntabwo ifotora yari gukunda yari kumugeraho bisa nabi cyane nakwiga mu kibasa mu kibasikaniye abantu bashaka gutora